mbayikaze nanabifuriza kuzagira umwaka mushya muhire wa bibiri na makumyabiri na kabiri muzawugiremo impagarike n'ubugingo ni muze rero twibere ku miyoboro jide uburyohe bw'imyandiko aho kuri itariki ya makumyabiri n'icyenda ukuboza mbagezeho bimwe mu byaranze iyi tariki mu mateka y'isi atandukanye hari kuri iyi tariki ya makumyabiri n'icyenda ukuboza bibiri na cumi n'icyenda ubwo muri guineabisawu habaga icyiciro cya kabiri cy'amatora y'umukuru w'igihugu aza kwegukanwa na umarosisoko imbaro yatangiye imirimo ye mu kwezi kwa kabiri bibiri na makumyabiri umarosisoko imbaro yanabaye minisitiri w'intebe wa guineabisawu kuva bibiri na cumi na gatandatu kugeza bibiri na cumi n'umunani muri bibiri na cumi na gatanu kuri iyi tariki ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima oms ryatangaje irangira ry'icyorezo cya ebola muri gineya conakry muri ako gace ka afurika y'uburengerazuba ebola yari yahadutse mu kuboza bibiri na cumi na gatatu iherereye mu majyepfo y'ububurasirazuba bwa gineya nyuma iki cyorezo kiragera mu bihugu bya liberia na sierra leone imibare ya oms yo mu mpera z'ukwezi kwa karindwi bibiri na cumi na gatanu ikagaragaza ko muri ibyo bihugu bitatu ku bantu ibihumbi birenga makumyabiri na birindwi bayanduye hapfuye abarengwa ebola ikaba yarigirije nkana kuri ya conakri kuko benshi mu bapfuye buhangana na ku ijana n'abo muri icyo gihugu iki cyorezo cyanageze no mu bindi bihugu nka nigeria mari leta zunze 'ubumwe za amerika senegali esipagnye ubwongereza n'ubutaliyani gusa muri ibi bihugu nta bukana bwinshi cyari gifite cyahgeze cyacogoye byari binabaye ubwa mbere iyi virusi ya ebola itarabonerwa umuti kugeza ubu iboneka ahandi muri afurika hatari mu gicumbi cyayo cyo muri afurika yo hagati kuko yavumbutse bwa mbere mu gazayire ubu ni repubulika haraneya demokarasi ya kongo hari mu gihumbi magana cyenda mirongo irindwi na gatandatu ku butegetsi bwa mareshal butu seseseko ku kumbendu wa muri bibiri n'icyenda kuri iyi tariki ya makumyabiri n'icyenda ukuboza abanyamakuru babiri b'abafaransa elive gasikiyere na stefane taponye bashimutiwe muri afganistan bikozwe n'abataribani barekuwe kuya makumyabiri n'icyenda kamena bibiri na cumi na rimwe kuri tariki ya makumyabiri n'icyenda ukuboza bibiri na gatatu mu burundi hishwe Michael kotini wari intumwa ya papa muri icyo gihugu wo bita nonce apostolike mu rurimi rw'igifaransa yaguye mu gice cyatezwe ahitwa minago ni ku birometero mirongo ine ugana mu majyepfo ya bujumbura ingabo z'icyo gihugu cy'uburundi ndetse n'inyashyamba za fn bari bashyiramo icyo gihe baje kwitana ba mwana kuri uru rupfu rw'iyi ya papa mu burundi Michael kotini mu gihumbi magana cyenda mirongocyenda n'umunani kuri yitariki abayobozi b'abacumer rouge cyangwa red cumas bari barangajwe imbere na paul pot basabye imbabazi kubera jenoside bakoze ku butegetsi bwabo muri kamboje hagati y'umwaka w'igihumbi magana cyenda mironoirindwi na gatanu n'igihumbi magana cyenda mirongo irindwi n'icyenda hapfuye abantu bari hagati ya miliyoni imwe n'ibihumbi magana atanu ndetse na miliyoni ebyiri bazize kugaragaza cyangwa gukekwaho rumwe n'ubwo butegetsi bw'abakumer rouge bwari buyobowe na paul pot mu gihumbi magana cyenda mirongo cyenda na karindwi kuri iyi tariki ubutisi bwa hong kong bwatangiye kwicirwaho ngo zirenga miliyoni imwe mu rwego rwo guhagarika ikwirakwira ry'indwara y'ibicurane by'ibiguruka yari yagaragaye muri icyo gihugu mu gihumbi magana cyenda mirongo cyenda gatandatu ku itariki ya makumyabiri n'icyenda ukuboza guverinoma ya guatemara n'inyeshyamba zayirwanyaga bashyize umukono ku masezerano y'amahoro yarangizaga intambara yari imaze imyaka mirongo itatu n'itandatu iyi ntambara yaguyemo abarenga ibihumbi ijana na mirongo ine mu gihumbi magana cyenda na mirongo inani na karindwi nabwo kuri iyi tariki ya makumyabiri n'icyenda ukuboza umusoviyete yuri Romanenko wari uzobereye mu ngendo zisanzure aba abazwi nka cosmonaut yagarutse ku isi nyuma yo guca agahigo ko kumara igihe kirekire mu butumwa bwo mu isanzure aho yamaze hafi umwaka kuko yakoresheje iminsi magana atatu makumyabiri n'itandatu amasaha cumi n'imwe n'iminota mirongo itatu n'umunani mu bushinwa abanyeshuri bihumbi n'ibihumbi bo muri kaminuza ya beijing mu murwa mukuru bigabije imihanda barigaragambya basaba ko mu gihugu cyabo amavugurura ashingiye kuri demokarasi

marikosi yaje gupfira mu gihumbi magana cyenda mirongo inani n'icyenda umugore we imelida marikosi bari bahunganye aho muri hawai yaje kuhava mu gihumbi magana cyenda mirongo cyenda na rimwe atahuka mu gihugu cye n'ubu niho akiri muri filipine akaba afite imyaka mirongo cyenda n'ibiri y'amavuko ndetse anafite amadosiye menshi mu butabera feridina marikosi we rero n'umugore we imelida marikosi bavugwaho ku na ruswa no gusesagura nk'ibintu bibiri byaranze ubutegetsi bwe benshi bahamya ko bwari ubw'inyungu igitugu komisiyo ya perezidansi ya filipine ishinzwe imiyoborere myiza yasanze uru rugo rwaribye igihugu cya filipine akayabo ka za miliyari, miliyari na miliyari cum zamadolari y'amerika mu u kuriitarkikz ingabo z'umuryango w'abibumbye zizwi nka caskeble cyangwa bl hermets zafashe umuji wa elizabeth vill ariyo nubumbashi y'ubu muri katanga aha muri katanga hari haravutse inyeshyamba zaharaniraga ubwigenge bw'iyo ntara ikitandukanye na kongo kinshasa yari ikimara kwigenga mu gihumbi magana cyenda na mirongo itandatu kongo kinshasa yigenga yahinduye izina kuko mbere yitwaga kongo mirigi hanyuma yitwa nyine kongo kinshasa iza no kwitwa zayire ku butetsi bwa Mobutu. sesesa ko kumbe ndu wazabanga aho mu gihumbi magana cyenda na mirongo cyenda na karindwi ubwo ubutegetsi bwe bwavagaho agasimurwa na zire kabila igihugu cyahise gifata irindi zina rya repubulika na demokarasi ya kongo ari naryo nyine gifite kugeza n'ubu aho mu bavutse kuri tariki ya makumyabiri n'icyenda ukuboza harimo umunyekongo thomarubangadiro mu gihumbi magana cyenda na mirongo itandatu nyine nibwo yavutse kuri tariki ya makumyabiri n'icyenda ukuboza yashinze kandi ayobora umutwe w'inyenyeri za ipese yamenyekanye kubera ibyaha by'intambara abarwanyi be bakoze muri repubulika arya demokarasi ya de na kongo ndetse n'ibyaha byibaseinyoko muntu kuko yabihamijwe n'urukiko mpuzamahanga manabyaha icc rwirahe mu buhorandi akaba ari nawe wabaye umuntu wa mbere uhamijwe ibyaha n'urwo rukiko mu mateka yarwo ni ibyaha byakorewe muri ituri mu gihe cy'intambara yahabaye hagati y' kugeza muri bibiraidi aho muri ituri naho tomas banga dilo avuka yafashwe muri bibiri na gatandatu hashingiwe ku mpapuro zo kumuta muri yombi zari zaratanzwe n'urukiko rwa ICC ibyatumye anama n'uwa mbere mu mateka y'urwo rukiko urubanza rwa tomaro banga rwatangiye muri bibiri n'icyenda asomerwa muri werurwe bibiri na cumi na kabiri aho yasabira igifungo cy'imyaka mirongo itatu ariko abacamanza bamuhaye igifungo cy'imyaka cumi n'ine banategeka ko hakurwamo igihe cyari gishize afashwe ubundi agasegararira imyaka itandatu yo gufungwa ni igihano yarangije mu kwezi kwa gatatu umwaka ushize wa bibiri na makumyabiri mu gihumbi magana inani n'umunani kuri itariki ya makumyabiri n'icyenda ukuboza havutse uwitwa Andrew Johnson uyu ni perezida wa cumi na karindwi wa leta zunze ubumwe za amerika kuva mu gihumbi magana inani mirongo itandatu na gatanu kugeza mu gihumbi magana inani mirongo itandatu n'icyenda ni manda yakomeje nyuma y'icwa rya abrahamu Lincoln bari bafatanyije kwiyamamaza bari bafatanyije kwiyamamaza mu matora yo mu gihumbi magana inani mirongo itandatu na kane anduru jonson niwe mu ishyaka ry'abademokarate yaje guhita agarura leta zo mu majyepfo zari zashatse kwitandukanya ariko

byamurokoye naho ubundi yariyurukanywe ku butegetsi ni nawe kandi wanahise aba perezida wa mbere ukorewe impecimenti mu mateka ya leta zunze ubumwe za amerika nyuma ye hakurikiyeho abandi babiri birikirinitoni wari perezida wa mirongo ine na kabiri w'icyo gihugu abadepite bamutoreye kwirukanwa mu gihumbi magana cyenda mirongo icyenda n'umunani kubera kwimana amakuru no kubangamira iperereza ryakorwaga ku idosiye ye yo kubyumva kimwe cyangwa guhuza ingingo n'uwari umusitajiyeri cyangwa wimenyezaga umwuga mwuga rimezo blanche ariwe monica lewinski undi ni donald trump perezida wa mirongo aatanu wa leta znze za amerika wabikorewe inshuro ebyiri kugeza ubu impichiment ya mbere niyo muri bibiri na cumi n'icyenda akiri ku butegetsi ndetse anabuvuyeho mu ntangiro z'uyu mwaka mu kwezi kwa mbere nabwo yakorewe indi impichiment duhinire kuri itariki ya makumyabiri nicyenda ukuboza mu gihumbi magana na inani havutse umunyamerika Charles Goodyear wari jannier akaba n'umuhanga wigishije ubutabire ni ukuvuga ko atabigize mu ishuri ahubwo yarabyisomesheje uyu Charles Goodyear niwe wavumbuye amapine y'ibinyabiziga azwi nka Goodyear abandi bita godiyari n'aha i kigali hari aho bita kuri godiyari ubundi rero Goodyear bivuga bunane cyangwa se umunsi w'ubunane uyu Charles godiel yapfuye ku itariki ya mbere nyakanga mu gihumbi magana inani na mirongo itandatu mwakoze kubona nanjye kuri uyu muyoboro jidese uburyo bw'imyandiko nimukoreye sabusikorayibe layike shyira na komenti byere kuri benshi ahasigaye mwese mwivurizanye umwaka mushya muhire wa bibiri na makumyabiri na kabiri tuzakomeze dutengamare twiyumvira uburyohe bw'imyandiko kuri uyu muyoboro nyine jidese uburyohe bw'imyandiko bayibayi